Okay, wiriwe neza, coach. Mwiriwe neza. Uratangira utubwira amazina yawe. Nitwa Umugaba Theophile. Nkaba ndi coach w'umurenge wa Ngarama. Yego, urabyumva ute kuba abahungu bawe batwaye igikombe? Ndabyumva, ni ibyishimo, birumvikana. Iyo wateguye ugamije kugera ku kintu runaka ukakigeraho, nta cyabuza kwishima, turishimye cyane. Ese inzitizi mwaba mwarahuye nazo muri iki gikombe cya Kagame Cup, urakeka zaba ari nk'izihe, nk'uko wabibonye nka coach ugeze ku butwari, ukaba utwaye igikombe? Inzitizi nahuye nazo navuga ni izijyanye n'ibibuga bibi dukiniraho. Ibyo byabanje kutubera inzitizi, ariko nyuma aho dutangiye kujya ku bibuga byiza byagenze neza. Niyo nzitizi twahuye nayo yonyine. Ese ibintu byaba byarabatwaye nk'igihe kingana iki kugira ngo mugire imyitozo itandukanye ku yandi makipe? Ni ukuvuga ngo twe tukiva mu gikombe cy'ubushize ntabwo twigeze twicara, ahubwo ekipe dusa nkaho yagumye hamwe dushaka imikino ya gishuti, turubaka, twongeramo n'abandi bakinnyi. Niyo mpamvu ikipe imeze neza. Urumva mbese ute sasa aya masaha?